ikiguzi cy'umunezero season ya gatandatu episode ya gatandatu. Mu gihe giheruka Porozine nawe yari yamenye aho umukobwa we ari ndetse aranamusura, amuha impano, anamusaba imbabazi ko atamubaye hafi. Ni nako kandi byari bikomeje kumuteranya na nyina ndetse n'umugore we, aho twasoje nyina ari kumwiyama ku mukazana we. Ese ibi bihe bizashira? Reka dukurikire. Uko kwa se wa Rosine bari bakomeje kuryana, aho yarari yaraguye neza ugereranije na mbere, nubwo agahinda kasaga n'akatazashira vuba. Ubwo nyirakuru na sekuru bari bari muri salo barimo baganira, gusa nyirakuru yumva umuntu ari kurira. Yisaguruka ajya mu cyumba cya Rosine asanga kuko ari kurira, maze aramwegera gake gake ngo arebe uko yamuhoza, akamubaza ikimurisa. Yaramubajije maze Rosine kubera kumarana igihe na nyirakuru kandi akamuba hafi, yumva noneho yamuganiriza akamubwira buri kimwe cyose. Rosine arihanubwiye maze ati: mba nibutse ibyo nanyuzemo nkarira, kuko byari bikomeye kurusha uko mubitekereza. Ubu mwese ntawe uzi ko nagerageje kwiyahura. Nyirakuru yaratunguye cyane nyuma yo kumva ko umwuzukuru we yari ageze n'aho ashaka kwiyahura, gusa amusaba ko yakomeza akamubwira. Rosine yahise akomeza amubwira byose ukuntu yirukanywe ndetse n'uko yaje guhamagara Jacques akamutabara akamujyana iwabo, gusa akaza kubacika akanagerageza kwiyahura. Yababwiye uburyo yatabawe na Jacques nanone n'ukuntu yahise amujyana kwa muganga akamwitaho bihagije. Nyirakuru akimara kubyumva yahise yiyamira ati: yababawe, ese ubu kubera iki? None se mwana wa uvuye kwa muganga ute? Ninde wagufashije? Nk'uko nabikubwiye n'ubundi ni Jacques. Ni umunyeshuri ariko yaremeye areka ishuri arazanye itaho iyo minsi yose nari ndi mu bitaro. Ubwo rero kwa muganga bansezereye yahise anjyana iwabo maze mparara ijoro rimwe, bukeye musaba ko yandeka nkaza hano. Mbega umwana mwiza! Ni ukuri Imana yo mu ijuru izamuhembe, uzamubwira azadusure maze mushimire kuko yakoze ibintu by'intwari. Azaza kuko nawe arabishaka. Ubwo Rosine na nyirakuru baganiraga, sekuru nawe yabasanze mu cyumba maze ababwira ko papa Rosine ari muri salo yaje kureba Rosine, maze Rosine ahita yitunganya ajya kumureba. Rosine yageze muri salo maze ahita abaza se ati: ibi se noneho ni ibiki wanzaniye papa? Ni imyenda y'umwana, gusa nabuze nk'aba papa, ntuze kunseka. Wakoze cyane papa, uzi ko nyibukije ko ngomba gutangira gushaka ibyo umwana azakenera. Ibyo nzabyitaho umukobwa wanjye, ntugire ikibazo rwose. Ntabwo ugomba kongera gukora ibintu wenyine, kandi mpari. Ntibizongere rwose, kuko ukeneye umuntu ukumva akakuba hafi akakwitaho, kandi nta wundi nijye papa wawe. Bose basekeye rimwe maze Rosine ati: urakoze cyane papa. Bakiri kuganira bitunguranye, mama Rosine nawe yarinjiye aje gusura umukobwa we, maze atungurwa no kubona Patrick aho. Yarabasuhuje maze ati: ariko noneho ra, ko mbona urukundo rumaze kwiyongera. Uruhe rukundo se kandi? Urw'umwana na se. Birakwiye ariko ubundi nta kintu na kimwe cyari kigomba gutandukanya umukobwa na se. Kare kose se ubundi iyo bihora bityo, uwo mwana wanjye ntaba ameze neza yiga nk'abandi? Nako reka ndekere ko inyamaswa ubana nazo zirirwaga zitoteza umwana wanjye ntago zari gutuma abona ubuzima bwiza nk'abandi. None se wowe kumufata ukamuhungisha, wumvaga ari bwo umujyanye mu maboko meza? Ariko uko yabaye ubusinda Rosine atarasoza kuvuga ibyo yavugaga, Rosine yumvise bamaze kurengera maze ahagurukana n'umujinya mwinshi asakuze cyane ati: mwese mucecekeye, niba ari ibyo byabazanye mushatse mwakwitahira, kuko mwasanze meze neza. Niko se mama, urinda ushyira amakosa kuri papa kugira ngo mbe ari wowe nshimagiza? Narinze njya kwa papa atari wowe wanze kunyumva ngo nishinzaga kuri David? Ubu se nagusabye inshuro zingahe ngo ureke tuganire maze ukamera nk'aho utanyumvise? Nyirakuru Rosine nawe yahise yungamo ati: rero babyeyi, sinzi icyo mupfa rwose kuko uyu mukobwa wanyu mwese arabakeneye. Ntitaye ku byahise byatumye mutandukana, mukwiriye kwicara mugatekereza ku cyatuma uyu mwana yongera gusubirana ubuzima bwe yahoranye. Nyuma y'ibyo yanyuzemo akagera n'aho kwiyahura,
ntago mwagakwiriye kuza hano muvuga gutyo, ahubwo yakababonyemo urukundo rw'ababyeyi yabuze icyo gihe ubwo yanyuraga mu bikomeye. Ubu mwese mwari muri aha mutanazi ko yagerageje kwiyahura. Akimara kubabwira ayo magambo barumiwe, babura icyo bavuga kuko bumvaga bose harabuze gato ngo bikore mu nda. Babaye nk'abatuza baganira neza, gusa nyuma y'akanya gato Mamaruzina basigaho ababwira ko yari ahanyuze gusa, naho ubundi yari atashye ko afite umushyitsi mu rugo. Hagati aho ku rundi ruhande, Denise yari akomeje kurakazwa ngo n'imico ya Patrick nyuma y'aho amukubitiye urushyi. Arimo aganira na nyirabukwe, yamubwiye ko amaze kurambirwa umuhungu we. Yatangiye agira ati, "Ese ubu koko ibi nibyo wanzanyemo ngo njye mpora mpanganye n'umuhungu wawe?" "Oya, ni ukuri mukobwa wanjye. Urugo buriya rero rusaba kwihangana cyane, kuko erega natwe twarashatse kandi biriya twabinyuzemo. Icyo usabwa ni ukwihangana kandi ukagerageza kumubwira gake. Ntabwo biriya biba byiza iyo umugabo avuga nawe ukamuvugiramo kandi ubona ko atari kuvuga neza. Bisaba rero kugenza gake." "None ubwo urumva ibyo nzabivamo byo guhora mpanganye nawe? Ubu se wowe wishimira kumva nserereza ngo simbyara? Ubu se uriya mwana wawe uranyishyuza aragira ngo nziruke imihanda njya kumushaka?" "Ibyo ndabyumva kuri guca mu bikugoye, ariko buriya niko zubakwa." "Rero nakubeshye, maze kurambirwa ibi bintu. Amaherezo nzasezerana igendere kandi ntuzatungurwe kuko mbaye nk'uteguje." "None se kugenda urumva waba ukemuye ikihe kibazo? Humura ndaza kumuvugisha kandi ndakwizeza ko aza guhinduka." "Nyumva akadomo rwa." Ubwo bari muri ibyo, Mamaruzine we yari yasuwe na Solange, ari nawe mushyitsi wari watumye aza kwa se na nyina Yihuta. Bari bamaze iminsi batabonana, amaze Mamaruzine atangira abwira Solange ati, "Ese wewe ko mbona ugiye guturika?" "Ahubwo se wewe ko mbona washize muri komite ya SIDA?" "Oya, shawishe inyungura rwose. Dore ni bya bibazo byanjye bitajya bishira." "Bireke bireke, ibibazo biri hose rwose, kuko nanjye maze iminsi ndwaje umwana kandi se ntawe uhari." "Yawe ihanganisha, ubu se kutamiye ngo umusure?" "Nawe ndabizi ko butorohewe." "Uhabiretse wa mugore we ko bikomeye. Ruzi nagira atya bamwirukane aho yari ari kwanyirakuru, maze nanjye nicare nzi ko umwana ameze neza. Hashira igihe numva amakuru ko bamwirukanye." "Kere, ibyo se ni ibiki kandi? Baramwirukanye se agiye?" "Ubwo nyine nahise ntangira kuneka ngo menye aho yagiye, ariko sinamenya. Gusa nyuma bisa nk'aho byibagiranye, yaje kuza kwa mama yabuze kumbwira ko Ruzina ariho ari. Ibaza aho umwana aca muri ibyo bibazo byose, akagerageza no kwiyahura kandi shaka twite. Ibyo byo kwiyahura byo sinari nanabizi, mbimenye mu kanya." "Yesu we, no kwiyahura byajemo? None se waramusuye?" "Nagiye, ariko ntabwo yabashaka kunyikoza, nabaye nk'umwanzi we." "Ariko nkubwire mama Ruzi, nanjye ndi Ruzine nta rukundo nakugirira, kuri umwe mu batumye Ruzine yigira inama yo kujya kuba muri ruriya rugo. Ubwo se ko yagiyeyo, wumvaga azabonera amahoro ko kutabeshye kandi uzi ukuntu nawe bakugize? Nabonye ugira ingeso yo kutita ku bintu bikureba, kandi ibi bizakuzanira ingaruka mbi cyane. Ubu se ko umukobwa wawe atagukeneye, urabona amaherezo ari ayahe?" "Nanjye simbizi rwose, gusa ndizera ko azambabarira." "Rero wowe icyo usabwa ni uguhora ujya kumureba kandi ukamwereka impinduka. Ikindi ukirinda kugarura ibyahise, ahubwo ugaharanira kumwereka ko imbere ari heza, kuko umuntu nk'uwo aba afite ihungabana." Ku rundi ruhande ubwo, Papa Rosine we yakomeje guhurwa umugore we Denise, ndetse akajya yumva yamubwira akitahira akamuvira mu rugo. Avuye kureba umukobwa we, yatinze yiganira n'inshuti ze, maze agera mu rugo mu masaha akuze, asanga umugore we yamutegereje muri salo, maze ahita avuga ati, "Ese we ntabwo ubona ko amasaha yakuze ngo ujye kuryama?" "Ahubwo se we ntabwo ubona ko amasaha yakuze? Kuki ubuje aya masaha?" "Ariko sinsigaye ndi umwana wawe umenyera igihe agomba gutahira, cyangwa ushaka kungira nka Ruzine ngo kuko yatashye nijoro mukamwirukana?" "Oya, si ibyo mvuze, ariko nawe umaze gukabya gutinda gutaha. Ubu se namenya mu nzu wahuye n'ibiki? Ariko iyo utashye kare, umuntu abona ko ari amahoro." "Nubwo yari uyu munsi ntuzongere kumuhangayikira, niba wumva warushye ugiye kuryama, kuko n'ubundi ibyo nahura nabyo mu nzira ntacyo wanyiza." Mama Patrick yumvise muri salo batongana, maze arabyuka ajya kureba uko byifashe, asanga umuhungu we n'umukazana we barimo barakozanyaho.
Yesu avuga ati ariko Patrick ibyo bisigaye ari ukuzukara rusakurisha Denise ngaho ibyawe ni ukuza umukubita iyo utamukubise ni ukumubwira nabi ubu ntago wareka ukava mu byo usigaye urimo ibyo ndimo ariko ni ibiki umuntu arambaza ngo mvuye he ubundi nisanzwe ngenda akambaza usigaye umeze nk'umugabo wirirwa mu bagore dore ko yatangiye guhinduka nawe uvuga amakosa ye ahubwo iyo bayavuze arakara kurusha ubivuze Denise nawe yunzemo ati ubundi se twabwirwe n'iki ko atavuye kubonana na Aline ntiyavuze ko ari bubyara ubundi se wabivuga yabaciye nk'amabere umva nkubwire Patrick urongera gusubiza nabi umukazana wanjye ntabwo tuza kumvikana ubundi ibintu maze kwigira ko mbere utabyikoraga ubu nibwo yibutse ko umugore wawe atabyara kwirirwa uza kumusonga hasi nibyo bizatuma abyara gusa nanone byansetse amenye ko wasubiranye na Mukashyano mama Rosine n'uburyo azi ko wamufatiye umwana nabi reka rero mbakurira inzira ku murimo umuze aho umwana wanjye ari inyuma y'ubu nyamaswa bwose mwamukoreye ndetse ko umwese mwari mukeneye kumenya ibyo dore ko nta n'umwe muri mwifuza kumubona nta n'umwe nkeneye kumva ambwira ngo ukora gutya kuko mwese ndabazi kandi nzi ko imitima yanjye iteye nta muntu ushaka ko angira inama y'icyo nakora ngaho papa Rosine arabivuze byose uyu Denise se na nyirabukwe bazongera kubeshya iki naho ubutaha icyo gice mumaze kumva cyanditswe na Yvette Iradukunda kinononsorwa na Dominique Kubwayo yasomwe na Jessica Manzi Mugeni ndetse na Samuel Dushimimana amajwi yafashwe kanatunganywa na Izerimana Fiacre tubibutse ko mu gihe inkuru iramutse gucitse ushobora kujya kuri YouTube channel yacu yitwa Nyumva hanyuma warangiza ugakora subscribe mwakoze kudutega amatwi Nyumva akadomo rwa ntukicunirungu.